kino nka kinaga n'ikipe ya sport ku segonda rya nyuma yakise kuri umukino da na byinshi navuga kuri umukino gusa navuga ko abasifuzi batatu baneye kubera ko nimba umuntu wese ufite amaso cyangwa uzi iby'umupira penalty yacu bayikwemo indani bayishyira inyuma so mu byukuri ibyo byose nabo ndibaza ko hari umuntu ukuriye abasifuzi nawe agenda areba ibyo byose nubwo buri gihe ugerageje kubabwira nk'ubu bari bari kutubwira ngo ngo azagenda arebe ngo azasaba imbabazi imbokazi kacu redi kapfuye so icyo ngiye navuga nuko nimba hari umuntu ukuriye abasifuzi ndumva yabyitaho akareba ikibazo kiri kuko mu by'ukuri ntago twishimye kuko natwe akazi kacu kapfuye kandi kubera umuntu umwe imbaraga tuba twakoresheje ariko kubera umuntu umwe tugatakaza amace gutya Emmanuel agaruye umupira ni njyewe uhise uwufata bwa mbere kuko Emmanuel we ikirenge cye cya mbere cyakoze ku mupira ariko kubera ko uriya yarari inyuma yibaza ko ariwe ari ntuza ari Gilbert wakoze ariko njyewe umupira ni ibintu nireberaga n'amaso ariko mu by'ukuri iranaga ari penalty pe ntago ari penalty